Yes, nizere ko mumeze neza. Rero icyo twabasabaga, subscribe kuri Rukara Comedy mubigire rwose, mushyireho subscribe, musharinge. Nimumara gusharinga, mutubwire muri comment ko bimeze rwose kabisa. Natwe bari tubakubite show za danger, si byose? Okay, channel yacu ni Rukara Comedy, videwo ziriho comedy nta gahishyi, ndetse n'ibindi mushaka muzatubwire dushyireho amavidewo nta gahishyi, yaba byose dushyireho, ku buryo umuntu niba adakunda comedy azahabona n'ibindi. Ariko subscribe ni ingenzi, muyikore. Nawe wakoze no subscribe, ujye uhita unasharinga, usharingiye n'inshuti zawe. By the way, ibyo rero bizadufasha gutera imbere. Natwe se mwakifuza ko natwe twatera imbere nk'aba tuba tubona twabikora, kandi mubidufashijemo, kuko nimwe barimu bacu. Aho tuzajya tubyica mujye mudukosora, aho twabikoze nabi mudukosore. Ibyo rwose bizadufasha kabisa. Okay, byari bimeze neza, ariko ubusanzwe mba naje narondogoye, nza nivugira ibintu bimbabaje. Namwe mujye mwandika muri comment ibintu biba byababaje, si byo se? Ko nanjye niba rwose dushyiraho videwo twakoze twavunitse, ukagenda ugafungura cyangwa se wayibona ukayicaho, ntabwo ari sawa. Ubundi rwose ko byakagenze kose, ukibona videwo y'umunyarwanda ahantu iri, wakajya uhita rwose ufata iki, share, subscribe. Rwose mudufashe tubikore uruzungu. Rukara Comedy, komeze rwose mudushyigikire, turahari, ntaho twenda kujya, turacyafite igihe cyo kubikora ewana kabisa cyane, sibyo? Igihe rwose nta gihe twirukankana nacyo ngo turi abasaza, oya, turahari. Icyo tubasaba ni subscribe, share, like, cyangwa tubwira muri comment. Niba ari urebye videwo ufite kuvuga ati: "Iyi videwo aha ngaha ntabwo yanshimishije, runaka yari gukina aha ngaha, nawe agakina aha ngaha, nawe agakina aha ngaha, agakina aha ngaha, iyo mugakora gutya byari kuba ari sawa." Ariko apana kuvuga ngo ibi n'ibishinga, oya da, aho ngaho waca abantu intege. Weho tubwire aho wabonye bitagenda neza tuhakosore twebwe, kuko nimwe barimu bacu erega. Twebwe niba dukoze ibintu turi abantu bangahe, ariko mwowe nimubireba muri bangahe, nanone buri muntu abona ahantu ikosa riri, ibyo bizadufasha gukora ibintu mwese mwifuza kandi byiza, sibyo? Turabakunda cyane. Rero ibintu muri aya mezi tubafitiye ni byinshi, ndetse tugiye kubaha ibintu byiza cyane. Nizere ko rwose tutazarambirwana, nako tutazicwa n'irungu. Nta rungu mwakoze subscribe, share. Niba dushyizeho videwo, nibura views nke izajya igira da, igira nk'10,000, si byo se? 10,000 cyangwa ari 100 cyangwa miliyoni kubera share, si byo se? N'abantu 10 bayirebye bagasharinga, abantu 10 bagasharinga, tuba twahita tubigera ako kanya. Kandi nizeye neza ko akavidewo kagiye kubageraho, niko ntumye gatumike. Ubundi rwanda videwo zirahari, ndabizi ko wenda nta bunararibonye, nta businiya dufitemo ahangaha buhamba, ariko nawe umaze kureba ziba ari ibyamamare. Ndabizi tweba twakoze akavidewo na uza bagashyiraho, yumvikana, muzabanza murebe izabo. Ariko natwe nimujye mutwibagirwa, kandi tuzi ko neza tuzabakorera show mbe bya danger, ibintu birenze kabisa, kabakubita show, sibyo? Okay, thank you, murakoze cyane. Ndetse turaje dukomeze ngende twakora n'utundi tuganiro, amakuru mashya tubashyirireho kuri iyi channel. Iyi channel rwose muyibandeho, muyibandeho, muyikurikirane, ibintu byose nyine pe. Twebwe turahari kabisa.